Yes, nongeye kubaha ikaze bakunza kurikira Amuzazo TV. Nize ko mumeze neza cyane abadukurikiye mu majyepfo, mu majyaruguru, uburasirazo. Nongere mbabwira tushobora kudukurikira kuri Facebook, Instagram, Twitter ndetse na YouTube. Ibuka gukanda subscribe, like na comment, ibuka no gusharinga inshuti zawe zigukurikira ku mbuga nkoranyambaga. Yes, tuguhe ikaze John, tumuzi nk'umukinnyi mwiza cyane. Tuguhe ikaze. Urakoze cyane. Meze bite se? Meze neza tu. Wambaye neza. Ibi bisanzwe mwana. Imyaka myinshi cyane. Kugeze ku rwego rukomeye cyane hano bajya bakuvuga cyane. Ya. Buriya nyine sinema niko bigenda tukwamamara. Kandi ubuzima bukanakomeza. Hari umuntu hano kungutse ako nabonye mwazanye. Watwibwiye. Urakoze cyane. Nitwa Rebecca. Yes. Yes. Mm. Nubone nanze kukuvuga kubera nakubonaga mu mafilimi agiye atandukanye bajya kuvuga cyane. Yes. Nongere bashimire kuko mwitabiriye ubutumire bwo kuri Amuzazo TV. Urabinshimishije yuko gutumira umuntu akitabira bituma binezeza kampani cyangwa se uwashinze iki gikorwa cya televiziyo. Uragitumiye umuntu bishimisha umuntu abantu benshi. Nagira ngo tuganire ku kiganiro kijyanye na filime nyarwanda bita Murumuna w'ishyara. Mbona murenze cyane ira filime mwayiteguye gute kugira ngo ibe yahitinga kuri. Ya, mu by'ukuri Murumuna w'ishyara ni filime nziza. Kandi irimo ira trending amwe no minsi kwa zamu rwego cyane. So igitekerezo kiza kuza rero kwashingiye ku buzima bwa buri munsi ibyo tubona hano muri Kigali ya turabireba tureba amakimbirane ari mu ngo hanze aha abana bagenda bavuka bamenye base ngabapamera n'abandi ya turavuga igitekerezo nuko cyaje reka dukine filime biradukunda twisanga twamamaye nyine tu Najye bijya byinshimisha nyuze hege ngomba ati filime bita Murumuna w'ishyari ngareba umugabo urimo ibogari nkawe bakuvuga numva nanye numva nataka guhita amaso ngonjya ngakora subscribe kandi bitagashobotse nacu cyo gasangiza n'abandi ngomba kubikora neza cyane ngabwira na zancuti zanjye dukorana ugatwe kuko mfashije umugenzi wanjye yako yazamuka ukagiye bagirwa kwabwira na like ndayike ukazogera yo bakandaho okay ni byiza cyane no kubiharanira badutera inkunga umutera inkunga no kumushaka anyine ariko buri nanjye buri ya nagura ubutera ngo urongera hakawe okay ikindi cyago dukomeza kuri business mukora neza cyane filime wayiteguye neza filime igendeka ku murongo abundi bajya baca umugani ngo y'umutwe urwaye n'ibirenge ntago bisigara so buriya ibintu byose uzakora ufite umutwe muzima yes utera imbere yeah. So niyo mpamvu ubona ko iriya filime irorganized nuko n'abayitegura barasobanutse ntabwo abona umuntu nka Rebecca hano n'icyamamare muri sinema usange twaje muri ibintu twaje tuzi bituzanye niyo mpamvu usanga nyine ari ukuntu ubibona nyine ari ukuntu ndabesha buri ari ikintu nge akuntu njya nkunda kuryama cyangwa se nkicara mu gitondo nkibaza ati uriya mugabo w'ibogari wije yatekereje gute kuba yajya muri sinema nyarwanda cyangwa se kuba yayikina filime yarabivukanye cyangwa se ni ibintu byamuje cyangwa se yarabyize wa mugani wawe nk'uko nkosoye byakujemo gute wowe ya ubundi buri umuntu agira inzozi mu buzima yes kuva ndi umwana wenda banze ndi umwana namwe ku nsengero nyine amakinamico byinshi nagiye nyina ya haba muri karitsiye ama club menshi twiga muri secondaire ya za media club ama antisida nibine henshi na competition menshi nagiye nkora nibe mu nagiye ntsindira nyiri umwana mbere uko nza nano muri Kigali ya nakoze imivugo myinshi cyane yo kumwe n'ubwiyunge kurwanya sida so numvaga byanze bikunze igihe nikigera ngomba kuza muri sinema nyarwanda so icyari kitaragera rero wari wa munsi ariko nina twagushimiye cyane kandi twakwishimiye muri sinema nuko nanjye wenda nakenda filime mu kigo cy'abandi wenda ngiye mbaye mbashimiye Rebecca
Meze neza. Yego. Yo wambaga kanzu keza. Thank you. Seka news. Hari umuntu urakubwira ko ufite inyinya nziza. Buriya sara na Evid. Buriya abantu bagukurikiye ni benshi. Niki wabwira abanyarwanda bakurikiye Amuzazo TV aka kanya? Murakoze cyane. Ikintu nabwira abantu badukurikiye kuri Amuzazo TV, tubazaniye filimi n'ubu basanzwe bayibona ariko noneho irimo udushya twinshi cyane. Ni filimi y'umuryango nyarwanda n'ibitekerezo byinshi irubaka. Ikindi abantu bayandika barayitonde kuko ibintu dukina ni ibintu baho mu buzima busanzwe. Yego. Buriya ngiye nkunda filimi iteguye. Yego. Nkunda filimi isa neza. Sinifuza kureba filimi z'abandi kandi zanyu zihari. Uzi ugize amahirwe ukabona umuntu ari kuyira akayinyura kuriya. Iyo amaze kuyinyura yayikuseye n'izisho biba ari byiza cyane. Uraye ikintu ngewe nashimira kuri mwebwe ni uko mwakomeza umurimo mwiza mwemeye cyangwa se mwitanze mugakora mushyizeho ubushake. Muzatera imbere. Yego, murakoze cyane. Icyo twasaba abantu ni uko badushyigikira inkunga y'ibitekerezo. Ibyo babona bitagenda neza bakatubwira, ibyo babona twakoryamo cyangwa twakuramo bakatubwira. Ikindi bakadushyigikira muri comment cyane kugira ngo tubashe kwandika. Murakoze cyane. Nagira ngo mugire icyo mutangariza abanyarwanda bakurikiye Amuzazo TV, kubera ari abandi bantu tugiye kwakira nyuma yanyu. Kubera ntabwo ari mwebwe mwenyine mugenda muza kuri lisite, twapanze lisite y'abantu tugiye kwakira. Oya, ntabwo ari umubanyi, ni abandi nyine. Buriya uranago tujya tuvuga amabanga y'akazi. Mugire icyo mubwira abanyarwanda, yaba bari hanze mu bihugu bigiye bitandukanye, icyo mwabifuriza cyangwa se icyo mwabasaba aka kanya kuri Amuzazo TV, cyangwa se Amuzazo TV ikabatera iyo nkunga. John. Yam. Murakoze cyane. Ikintu njye navuga cya mbere, ndabanza kubwira urubyiruko ruri kwinjira muri sinema nyarwanda, hari ukuntu umuntu ashaka kuza mu bintu agira ngo arahita abicyamamare akaza akabijyamo, umwanya we akapfusha ubusa, abona bidakunze agacika intege. Biba agacika intege, ahubwo bakore cyane. Buriya akazi kose ushobora gukora udashyize umutima ku byo uri gukora, nta hantu bishobora kugeza. Ariko igihe cyose uzakora ibintu ubishyizeho umutima, iyo bantu bigenda neza cyane. So nasaba barumuna banjye muri uru rugendo ko bashyiramo imbaraga mu byo bakora, bakabikunda. Kujya muri sinema ntabwo uhita uba icyamamare. Bari abakuru banjye, buriya nabo bahuye n'ibintu byinshi baturwanira urugamba. Tugomba gutera intambwe mu batubanjirije. Hari abasitari benshi twigiraho, twagiye tubona. So icyo nababwira ni bashyiremo imbaraga. Ikindi nabwira umuryango nyarwanda, hari abantu ubona abantu baje muri sinema bati umuntu yataye umutwe, ese umuntu yabuze icyo gukora, ese bimeze bite? Ntabwo ariko kuri buriya filime ni akazi, nk'uko wagenda ukajya kwigisha, nk'uko wajya gukina umupira, kandi ni impano ku muntu. So nabagira inama, iminota iri kutugendana tugerageze uburyo, nabagira inama yo gushyigikira abantu bagize igitekerezo kujya muri sinema cyane kurusha kubaca intege. Murakoze. Mujyana, tuguhaye umunota umwe kwihutisha tunaga ku ntego. Murakoze cyane. Njyewe ikintu nabwira umuryango mukuru w'abanyarwanda ni uko bareba inyigisho ziri muri filime, kubera ko tuba turi kwigisha. Ni nk'aho twebwe turi abarimu, turi kwigisha abantu. Nibarebe ibyo turi gukina, bareka kureba bihitira, ahubwo babitekereze cyane. Murakoze cyane wakurikiye Amuzazo TV. Najya nkubwira ati nigenga bitsinze Valentin, nkubwira ati wadukurikiraga kuri Amuzazo TV. Najya nkubwira ati ibuka gukora subscribe na comment, like no gusharinga ku nshuti zawe. Ciao ciao, thank you.